yitwa Mico the Best, ni umwe mu bahanzi bakeya uyu mwaka wa 2020 babashije kubona award ebyiri. Bisobanuye iki kuri Mico? Ni ikintu cy'agaciro, de motivation, abantu kunyereka ko bari recognize ibikorwa nakoze, especially nabonye Summer Award, igare niyo ryayitwaye, mbonye rero ni igihembo cy'indirimbo y'umwaka, ni igare rigitwaye. Ntekereza ko ni ikintu cyo kwishimira, navuga ngo muri jewe mfite akanyamuneza kari juu sana kure cyane. Hanyuma igare n'indirimbo wakoze mu gihe cya coronavirus, ni umwaka wari ugoranye Mico. Niki cyagufashe kugira ngo n'umwaka bari ukoramo cyane? Nganira n'abajyanama banje mu muziki, hari ijambo rimwe twavuze ngo twigeze kuganiraho, donc nivuga ngo buriya mu bihe nk'ibi ngibi bikomeye umuntu uba wasevinze byinshi ni ukomeza kubaho neza na nyuma yuko ibi bihe bivuyemo. So ntekereza ko rero iryo jambo naryumvise vuba ku buryo nahise ngira icyo nakwita courage zo gukora cyane kugira ngo mu bihe abantu batarimo baraperforminga ne kwicisha abantu irungu. Ikindi ndusheho gusevinga igihe wenda tuvuga tuzaba tumaze guhashya COVID-19, nzabe ndi mu bantu bari kwisonga mu bakenewe no mu bakenewe ku isoko ry'umuziki. Byagusabye imyaka irenga 10 ukora utarahembwa nk'uko bimeze, bisaba iki kugira umuntu ntacika intege? No kuba ukunze ibyo ukora, kandi ukagira amakuru yuko utabikora nabi. Hari igihe umuntu yihambira ku kintu ugasanga urakora cyane, ariko ugasanga nubwo ukora cyane hari uburyo ukoramo nabi, urumva biya bitanga icyizere gike cyo kuzagira ikintu ugeraho. Ariko umuntu wese uzi Mico the Best zineza ko kuva icyo gihe cyose ndirimbo Umutaka, Umuzungu, Amarangamutima zacu ni indirimbo abantu bose bumvaga bakavuga bati muri wowe harimo ikintu tutazi impamvu kitarimo tirashininga kuri level tukifuzaho. So ngewe ndashima Imana rero ko uyu mwaka aribwo icyo kintu cyasandaye umuntu akamenya ngo muri Mico hari iki. Indirimbo igare rero iki kibazo n'ubushize ufata Summer Award nakikubajije. Indirimbo igare ni indirimbo wari uriye habuze gato ngo uyigurishe? Mbere ya COVID nararyaga naraziryaga habuze gato ngo nyigurishe, ariko melody yarayiguze biza nza kugira umutima uvuga ngo ni gute naba naratanze saa moya ngo ngende ntange n'igare. Kandi noneho ngira ngo icyemezo nafashe cyo kutayitanga kiri kugaragara ko haba habura gato ubundi ngo umuntu akotore mu buzima. Nta kantu gato mu gukotora ni ibintu biba bibura akantu gato, na success ni akantu gato kaba kaburaho. Hari ibyo bita gukoma rutendere. Iyo ukomye rutendere hari igihe ujya down cyane cyangwa se ukajya up cyane. So urumva rero nagiye kubona mbona indirimbo igare rimirangana na saa moya nayo nanjye natanze. Byayaga bigira igihe nkana regreta nkavuga nese kuki umuntu atanga ikintu cyarangiza kigahangana nawe kuri uru rwego. Urumva hajyaga habura akantu gato ngo saa moya dukocorane mu bihembo nk'ibi ngiyo, ariko nkabona Imana ikinza akaboko. Ariko byose nkavuga ni Mico byose ni Mico. Whoever wawininga hagati yanjye na Melody ku ndirimbo y'umwaka cyangwa ya Summer, numvaga nyine n'ubundi byose ari Mico. Nagomba gustayinga ndi proud of ibyo nakoze. Ufite indirimbo nshyashya rero ntago wagenda ntayikubajije, Umunamba. Ni indirimbo ishatse kuvuga iki mu magambo make? Ko nabonye nk'ubusanzwe nk'igare n'izindi kuri social media ntibabura kuyiganira. Umunamba ni ijambo ry'ikinyarwanda rivuga nyine umuntu woza ikinyabiziga cyangwa ibinyamitende cyangwa ibindi bintu byose biba bisaba kozwa. Ntabwo umuntu woza amasahane bamwita Umunamba. Umuntu woza imodoka cyangwa ibinyamitende bindi niwe bita Umunamba. So rero uriya muntu ni umuntu wogeje imodoka yawe bikubicamo. Urumva ngewe inspiration hano nayikuye mpamvu njya gusohora indirimbo, impamvu wagiye ubona ntari no gukora ama interview menshi ari ukuntu abantu basigaye bafata ibihangano byanjye nk'ibiri mu Cyongereza.
urumva bagashaka ko ibyo bihangano ahubwo ukabona byagize abantu b'abasemuzi ku buryo ubu wese indirimbo Munamba ko ari ijambo ryumvikana muri video nkaba naragaragaje umuntu ari kunyegereza imodoka icyabaye ikibazo ni umukobwa ngiyo rero impamvu yatumye ngiye ndirimbo Munamba ni ukuvuga ngo nikubise mu Kinamba mpasanga umukobwa w'Umunamba ndavuga ni ari imirimo mu Rwanda abantu bataba bazi ko abakobwa bakora kandi bakora neza nk'uko twa promoting ubwubatsi ugasanga umukobwa afite umwiko aho ngaho nanjye naravuze niba umukobwa biri kugaragara ko yoza bene aka kageni nanjye nkaba mfite ijwi rivuga rikabwira abantu ibikorwa bibera ahantu runaka reka niririmbe nta kintu na kimwe kitaba subject naho ngaho nakuye ijambo Munamba. Good, nizeye ko bisobanutse nta busemuzi bikeneye. Iki gihembo kugira ngo ukegukane hari abafana bawe bakubaye hafi, hari inshuti zawe zakubaye hafi, nicyo bababwira aka kanya? Nta kintu kidasanzwe navuga usibye kubashimira umuntu wese usapotinga Mico the Best mu buryo navuga yicecekeye kuko hari abantu bagusapotinga bicecekeye batanakeneye kuza ngo bigaragaze muri showbiz n'imbuga nkoranyambaga ngo umuntu avuge ati namufashije. Hari ababikora noneho bakabikora bakanabigaragaza. Icyo gihe ndavugamo abanyamakuru, ndavugamo ababa ba televiziyo cyangwa se abamaradiyo. Ushobora kubuzi ko ntakuzi cyangwa ntakuzirikana, ariko burya ngiye iyo mbona usapotinga umuziki nyarwanda nanjye nsapotinga muri rusange mfite ukuntu mba ngufite ku mutima. Abenshi turanahura iyo babibonye, niyo naba naragukubise ijisho ho gatoya urimo usapotinga music nyarwanda cyangwa usapotinga Mico the Best, mfite ukuntu ntakwirengagiza no mu nzu iyo duhuye ako kantu ndakamentioning. Abo bantu bose muri rusange baba aba managers especially Kickers Music aho mbarizwa Dani Vumbi bose, God bless. Wakoze cyane. Yes, murakoze namwe.